icyumba cy'abakuru bakorera mu byaha. Ibyumba by'abakuru ntabwo mbizi. Ibyumba by'abakuru simbizi. Niho urumva niyo bafatirwa. Bamporiki buriya yari umukristo ukomeye mu itorero rya DPR. Arangije yarasengaga, yarahanuraga, yarerekwaga. Arangije ajya garandira igasi ajyo abo munyepolitike. The Choice Live. Nimbaru bukeye Etienne Peacemaker cyangwa se Punditi kuri Instagram, ndi Punditi 250 kuri Genuine, aho abana bose bafite ibibazo byo kuba baza bakabagorora cyangwa se bakabavura indwara zitazure n'umugongo, amagufa cyangwa se kubagorora yaba ari umugongo ya mu mavi n'izindi ngingo zishobora kuba zavugwa. Niho turi, ni location nziza cyane hari hano igasabo, hafi y'akarere ka Gasabo. Ndi kumwe na Pastor Claude wahanuye ko yari kumwe ngo na Ndimbati bari gutera sura ngo imbere yawe hari igifungo utanga ituro. Nyuma koko biraba bahuye bati kandi koko rabitubwiye yabikenesheje. Wari uhari. Avuga ati kandi koko warabimbwiye. Pastor tugwaye ikaze mu kiganiro. Ariko wari utararangiza intro yawe. Nasoje. Murakoze cyane. Pastor dutangire kwisengesho n'ijambo ry'Imana. Niko imeze. Izina pastor iyo ryajemo, title iyo yajemo ya pastoro agomba kuba isengesho. Data mu izina rya Yesu, izina rifite ubutwari n'ubushobozi, turagushimiye kubw'ineza n'uburinzi bwawe bukomeye. Turi kuri The Choice, turasenze muri aka kanya. Hari abantu baremerewe mu mitima bafite ibibazo bihebye, hari ababuze ubushobozi bwo kwishyura amazu babamo, hari ababuze ubushobozi bwishyura ibitaro, hari ababuze ubushobozi bwo kwishyura abavoka ngo baburanire imiryango yabo, hari abari mu bitaro bitandukanye bakeneye gusohoka muri ibyo bitaro bakize, hari abari mu nzu z'imbohe bazira ibyo bakoze ubaye kwicunuza kugira ngo babarirwe nawe, hari abazira data twese, hari abarengana mu nzu z'imbohe hirya no hino ku isi, abo ndabasengeye kugira ngo barenganurwe nawe basorwemo nawe. Ndagushimye Kristo Yesu. Hari ababyeyi babuze urubyaro bakeneye urubyaro, hari ubukwe, hari abarambagije, hari abarambagijwe byagiye bipfa, abo bose bakeneye ihumure ryawe. Urakoze Kristo kubyumva no kubikora. Uyu wese udukurikiranye kuri The Choice, mwami Imana umuha umugisha kandi yakire ihumure riturutse kuri wowe mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amen. Amen. Pastor twinjire mu kiganiro. Weekend yagenze gute? Ya weekend yagenze neza. Twabanye n'Imana, turi mu gusenga, dusengera ibintu bitandukanye, ibibazo bitari bimwe na bimwe, ibyifuzo bitandukanye byabera by'abakozi b'Imana, by'abakristo kuri The Choice Live. Benshi baba baratubonye bakaduhamagara bakavuga Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS, dukeneye PS. Aravuga ati nkeneye PS y'umufiance w'umugore, nkeneye PS y'umugabo, nkeneye PS yo kugura isambu, yo kugura inzu, yo kugura ikibanza, yo kubaka inzu, nkeneye PS diplome yanjye ibona akazi, nkeneye PS y'urubyaro nabuze urubyaro, nkeneye PS yo gukira umugongo, nkeneye PS yo gukira umutwe, nkeneye PS nagiye kwa muganga barambaga ariko biranga, nkeneye PS nkeneye PS yo kwishyura amadeni, nkeneye PS yo kugira ngo inzu yanjye idatezwa cyamunara, nkeneye PS mu buryo butandukanye hirya no hino. Rero abo bose ndababwira ngo Yesu Kristo ni muzima, uko yararejo n'uyu munsi wa none niko ari, kandi PS y'Imana n'uyu munsi wa none Imana ifite PS. N'uyu munsi Imana ifite PS. Ko mbona ufite fresher bikesha nde? Fresher rero hari igihe umuntu agira amavunane akagira gutya akegera aho bita Genuine. Aho ni imbere y'ibiro by'akarere ka Gasabo. Genuine ni etage ngirengo ya gatatu, ni inyubako ya gatatu uturutse kuri gate y'ibiro by'akarere ka Gasabo ku muhanda uri imbere y'akarere werekeza Sherando utanyuze kwa Nyirinkwaye. Aho rero niho bagorora imitsi byose. Genuine ni ishyirwe hejuru ni yubakwe. Turi kuri zino mikro n'ubundi twahuguhuje na Asia. Wasi ari muri Amerika, yemeye ko nagira ukwe azagutumira, yemera ko agiye kuba hafi yawe. Ese bite bya Asia? Nyuma yaragutumiye wari muri Amerika utamuherekeje byagenze gute? Asia Mutoni ndamusuje kandi ndabizi ko ari umukunzi wa The Choice. Imana imuha umugisha. Hanyuma nyuma yasaga zigeze gutambuka muri 2021 ngirego na rimwe mu ntangiriro, ubwo nari narigeze gukora ikiganiro ku Mpanuro TV nkikoreshejwe n'uwitwa Pasi Kwizera na buri wirengero tuzavugarukaho. Hanyuma aho bavuga bati Pastor Claude na Sia Mutoni bagiye gukora ubukwe, ibintu nk'ibyo. Urahagara. Nyuma yaho Bamporiki yari kuba umusaza mukuru, ibintu nk'ibyo.
so ndabyibuka neza iyo saga kandi byari byatangiye ari ibiganiro twiganira mu by'ukuri tutanga ibiganiro nyine by'abanyamakuru namwe mutwika murabizi uko mutwika ni ariko je sintwika ahubwo ndazimya genda zimya ntabwo ntwika kubera icyo uzimya ahantu aho guhatwika oya gutwika ni bibi buriya gutwika ni bibi ariko kuzimya buriya nubona umuriro watse gerageza uzimya hari umuriro mwiza waka uteka ibyo kurya abantu bakarya hari n'umuriro waka ushaka gutwika abantu bigatuma rero ibintu bitagenda neza yewe ndi umuzimya muriro ntabwo ndi umwatsa muriro uri kuri Asia icyo gihe muhura Asia twaje guhuzwa na Philipita na Irene Murindahabi agikora kuri The Choice Live ni Sibo TV Philipita aza kumutumira ndabyibuka neza nyuma yaho biza kuba nka sinema byaje kuba nka sinema ndabyibuka neza nahageze mbere bari babimbwiye ariko muri buhure bati turaguhuza na Asia ariko ntidushaka Asia amenya ko wahageze Asia nawe baramubwira bati ariko Asia nawe ashobora ko nawe yaje abizi muri bubonane nawe yaje abizi ahubwo yigize tekinike nyine nk'umukinnyi wa filime ngo Philipita ngo ndabyanze abonye ninjiye Moses uri wakoraga kuri The Choice niyo waje kumpamagara hano nibereye mu cyumba nicariye mu cyumba ndabyibuka rero duhura mu kiganiro muri The Choice turaganira nyuma tunasabanamo n'imbabazi avuga ko afite fiancé hanyuma ndavuga nti rwose Mutoni Asia ntabwo nigeze mvuga ko waba umudamu wanjye ariko bibaye nabyo Imana yabigennye nta kinanira Imana bamwe batetse kasi yari umusiramu pasteur akaba ari umurokore yari wavutse ubwa kabiri born again ibihura bite pasteur asengera umuntu akava mu byarimo akajya mu byo pasteur yifuza kubamo rero si gitangaza kubona umusiramu kazi abo mu Kristo kazi icyo nta gitangaza cyaba kirimo ariko arambwira pastor ahubwo nsengera nzagira ubukwe bwiza sengera mfite fiancé rero ubu ngubu mu by'ukuri nafashe uruhande rwo gusengera Asia Mutoni kugira ngo Imana izamukorera ubukwe bwiza kandi mu by'ukuri ni umukobwa mwiza witonda ukuntu uca bugufi rero nibwira yuko nifuriza na fiancé wiwe kugira ngo Imana izabahe urugo rwiza izabubakire izabarinde mu majya no mu maza bazagire bizaba makara ntibizaba urubeya nuko babivuga mu Kinyarwanda ntibizaba amakara ntibizaba urubeya bishatse kuvuga iki bizabe amakara ntibizabe urubeya mu yandi magambo amakara nawe urayabona umuriro w'amakara ni uhisha ibyo kurya ariko urubeya buri urubeya niyo wacana igishara ngo washyira muri ntoki ntushye ariko amakara rakaze none se ubu nta makuru ya Asia muri Amerika wamenye ko yagezeyo amahoro ntabwo ajya kugenda mbizi mu by'ukuri ariko twaravuganaga already mbere yuko agenda akambwira pastor wakoze ikiganiro neza nakubonye nanjye nkabubwira ngo Asia ndabona filime wakinnye yari nziza ibintu nk'ibyo tukaganira rero yanyemereye kaza ari mushiki wanjye ahubwo niba yageze muri Amerika kwa nyakubahwa Joe Biden president Amerika reka mubwire ngo nantegurira ibyicaro byiza nanjye umunsi umwe azampamagare njye kumusura nka mushiki wanjye cyangwa ugiye no mu biganiro wenda hariya cyangwa ivuga butumwa muze kwandika ngo Asia ngo ajyanye pastor Claude muri Amerika karabaye aho ntubyandike mwana umva bari content bitariyo pastor icyo gihe bivuga ko ngo ushaka kuzamugira umugore ko nundi watse ntago mu rugo utashye havutse ikibazo utashye nta kibazo cyabayeho nta kibazo cyari kwaba kuko nta mugore nari mfite bagomba kunteza ikibazo ntabwo bibikemura sindubaka ntabwo urubaka yego ubushize wo nasabaga uruhushya ntago ari niwo muzabana cyangwa uwo wagiraga gute mu kiganiro hari wabanje kumwe ngo saba uburenganzira uyu modoka urumva uriya nari mujyanye kwa muganga ni umuntu nari ntwaye kwa muganga hanyuma rero urumva byari ngombwa ko takaza umwanya wabo nagomba kubajyana kwa muganga urabona bari bangahe twinjiye mu kiganiro neza amakuru se ya Mutabazi heruka agomba kwishyura inzu Mutabazi rero ntabwo mfite amakuru yiwe mu by'ukuri ariko amakuru amwabwira yuko ari igicumbi yisubiriye ku gicumbi cya Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru ibyumba ayo niyo makuru mfite kandi witeka murindireyo kigarurwa yaramunaniye ntabwo mbizi niba yaramunaniye none si ibyumba kari iwabo umuntu yagiye iwabo umwana ugiye iwabo ntawe umutangira kandi witeka akomeze kubana nawe muri byose mwizina kuri iyi mihanda kuba atakibonekaho mubona hatari irungu
kuri iyi mihanda rero birashoboka nimwe mwagira irungu bitewe nuko nimwe mwagira irungu we ntiyarigira uri umuntu wese kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe Mswahili niko yavuze kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe nyinyi wenyewe ndiye mnajua ya kwamba barabarani amekaa kimya lakini sisi tunajua ya kwamba yeye amepumzika labda amepumzika ashobora kuba ruhutsemo lakini atarudi yihaye rikizo yihaye kiruhuko cha muda mufupi ushobora kumbura mu byumweru 2-3 ukwezi amezi 2 ibintu nk'ibyo so urumva rero umuntu niwe wimenya tujye kuri ndimbati umubwira ngo atange ituro wa muhanure ka afite igifungo ubundi byari byatanye gute mwarihe nari nturutse mu ntara y'amajyepfo twambukira hitu urabona hariya iyo wambutse ka muhanda wambutse ikiraro cya ka muhanda winjira uzi Kigali urabona hari umuhanda mushya wa kaburimbo uzaho biti Karama Norvege uvuye Kigali utunguka Inyamirambo twari twanyuze rero na pasi wa Impanuro TV twari tuvuye mu biganiro epfo mu ntara y'amajyepfo ngiyo ndabyibuka neza hanyuma nibo twahagaze ahantu hariya ikarama Norvege mbona ndimbati ahagaze urabona ndimbati ni umuntu w'umusitari ahagaze haba hagaragara aho yaba ari haba na ahantu haba hatanihishiriye ndabwira ariko ndimba ko mbona imbere yawe igifungo ngo ariko abapasiteri b'iki gihe mbana yanjye ngo ariko abapasiteri b'iki gihe ngubwo ni bwabwe skoro bw'abapasiteri bamwe b'iki gihe atangira kubizana muri filime kandi ntari umukinnyi wa filime ndi umupasiteri kandi Bibiliya iravuga ngo nimwumve icyo umwuka abwira amatorero ubwo rero ndimo ndamubwira nk'umwana nk'umunyetorero indi mu mwuka aravuga ngo pastor siniba sindoga sindwana nzafungwa nziriki ndavuga nti rero utazizina arabyaye aziri narashatse ni niyo jambo namubwiye hari ryari mu kwezi niba yuka n'umwaka ni muri uyu mwaka mbere yubwo ni mbere y'uko akane ari mu kwa kabiri gushira hari mu kwa kabiri gushira gushyira kwa gatatu ndabyibuka buryo utazizina arabyaye aziri narashatse nabwiye ngo utazizina arabyaye aziri narashatse n'umugari nuko nawe umubwiye ariko mbimubwira biri mu mwuka none se sinarashatse ntiyari yashatse sinarabyaye ntiyari yabyaye so urumva rero nabwiye ntutazizi narashatse ziri narabyaye ntari kuwiteka korohereze ntariko ndumva ijwi rimbwira ngo imbere hari igifungo cyari inkoni y'Imana y'igifungo ariko itazaba nini itazafata igihe kirekire cyane nuko byagenze kandi nako byagenze ejo bundi rero raburana musanga Mageragere njya kumusura ko nari sanzwe n'ubundi musura nk'umuntu Imana yampaye hiyerekwa ry'igifungo cye we na Preside n'abandi kuko siwe nasuye gusa nasuye n'abandi batandukanye abuzi abasitari n'abatari abasitari kuko ntabwo tugomba gusura abasitari gusa ntabwo Imana yadutumye ku basitari gusa yadutumye n'abandi aboroheje bose aboroheje n'abakomeye ni ngombwa ko tubasura kuko n'Imana yaduhamagariye Yesu yaravuze ngo nari mu nzu y'imbohe ntimwasuye nari mu bitaro kwa muganga ntimwandwaje nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari nshonje ntimwangaburira ngo nibwo azababwira ngo nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe sinigeze kubamenya rero ni byiza yuko dukora umurimo wadutumye hakiri kumanywa butarira Yesu yaravuze ngo ni byiza ko nkora umurimo wantumye bukiri kumanywa butarira natwe rero ni ngombwa ko dukora umurimo wadutumye hakiri kumanywa butarira Yesu yaravuze ngo nkwiriye gukora bikiri kumanywa data arakora nanjye ndakora Yesu arakora n'Imana ifite pièce irakora reka mbwira abantu rero ngo ni pastor Claude niyo nzima Imana ifite pièce y'Imana rero reka igere kuri buri muntu wari we wese birashoboka yuko waburiye pièce mu rushako waburiye pièce mu rubyaro waburiye pièce muri business waburiye pièce mu gushaka akazi kontara yawe yaratakaye ukeneye pièce ya kontara urushako rwaranze mu kazi byaranze ariko reka ntangaze ngo washatse ibyangombwa ubwene gihugu runaka mu gihugu tuyemo wirirwa usenga Imana ariko reka nkubwire ntabwo uramenya ibanga irya ryo umva nkubwire rero ibanga aho riri ariko peacemaker ko mbona nkwiye kukugira umudiyakoni mu rusengero ndi tayari ko mbona kugira umudiyakoni mu rusengero soma biriya cyane by'Imana ndabona ari kurimo turakoze cyane Bibiliya ivuga neza mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice byaho 2 umurongo wa 19 na 20 haravuga ngo abanyamudugudu basanga Elisa baramubwira ngo muhanuzi twamenye neza yuko muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana hanyuma baravuga ngo nk'uko bireba uyu mudugudu urasa neza amazu yubatse neza
ariko ubutaka ntibwera burarumbya kandi n'amazi yawo ararura. Elisa aravuga ngo nimunzanire imperezo mushyire mu munyu munzanire. Barabizana. Aravuga ngo nimunjyane ku isoko. Hari isoko rero yazibye, hari isoko rero ituma amazi asharira ku buzima bwa buri muntu wese unyitegereza. Hari isoko isharira yashaririye mu rushako, isoko isharira mu rubyaro, isoko isharira mu kazi, umukoresha wawe yakubereye amazi asharira. Reka ntangarize buri muntu wese unyitegeze kuri The Choice muri aka kanya, hari imbaraga z'Imana zigiye kumanukira mu munyu uturuka ku Mana. Yesu Kristo yaravuze ngo nige munyu wisi, umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Umva pisi mekaro nkubwire, urya kaboga ndakarya wari bwanywa isosi itagira umunyu. Iyo sosi itagira umunyu urayumva? Ikibazo gikomeye cyane. Rero isosi y'inyama itagira umunyu nta muntu ushobora kuyinywa. Buriya sengere n'abadiabetike batabashe kurya umunyu ni ikibazo gikomeye cyane, barahomba. Ariko ijambo riravuga ngo Elisa bamujyana ku isoko y'amazi. Ikibazo ntabwo yari amazi, ahubwo ikibazo yari isoko amazi aturukamo. Ndagira ngo ntangarize buri muntu wese rero umurikiranye kuri The Choice, ntabwo ikibazo ari amazi, ikibazo si wowe, ahubwo ikibazo ni inkomoko yaho ukomoka. Icyo bita karande, icyo bita inyatsi, inkurikizi. Karande urinde giye mukurirana, karande ujya mu murima guhinga mugahingana, karande ujya mu ishuri wakandika n'ikaramu mukandikana, karande ujya muri banki afungura konte, cyajya uri murasinya ku gipapuro cyuzuza konte nayo igasinya ikavuga ngo turagendana. Karande ntigisigara, ni umuyaga. Uraryama mukaryamana, wabyuka mukabyukana, wafata n'umwambaro wambara mukayambara, umwambaro wambaye wose karande murambarana. Ikibazo si wowe, ahubwo ikibazo ni isoko, iyi nkomoko y'ikibazo cyawe. Elisa rero ageze ku isoko, afata umunyu awusuka mu mazi, arangije aravuga ngo uhereye uyu munsi ndatangaza muri Yeriko kwa ya mazi atazongera kwica, atazongera guhumana, atazongera kurura. Aravuga ngo kandi n'ubutaka ntibuzongera kurumbya. Uko ariko mbwiye umuntu wese uri kuri The Choice Live ngo ntabwo ubutaka bwawe buzongera kurumbya, ntabwo ikibanza cyawe uzongera kubura ubucyubaka, ntabwo inzu yawe izagarukira hagati tubatswe, ntabwo fiancé yawe izongera gupfa, ntabwo urushako ruzongera gupfa, ntabwo urwo rushako rwawe umaze igihe kirekire cyane. Hari n'abafite ibitanda bibiri, ariko peacemaker waruzi ko hari umugabo ugira igitanda n'umugore akagira igitanda kiwe kandi barashakanye n'amategeko. Basohoka bagasohokera mu bana muri saro, abana bazi ko dadarara hariya n'amamarara hariya. Mu gitondo bakajya mu bana bashyitsi babasura bati umugabo n'umugore kwa kana kanisawa, kandi kumbe ruraca batandukaniye mu buriri, bayikoreye divorce kera. Ndatangariza umuntu rero divorce yageze mu cyumba cye, yageze mu nzu ye, ukabura ukwawe, umugore ukwe n'umugabo ukwe, musubirane mu izina rya Yesu. Uwo n'umunyu wabuze, habuze umunyu. Nuvuga ngo habuze umunyu, amazi ararura, amazi y'urushako ararura. Niyo mpamvu umugabo ararukwe, umugore akararukwe, abana bakabona mami na daddy bahurira mu cyumba, bahurira muri saro, bahurira kuri televiziyo, bahurira muri saramanje, ariko amazi ararura y'urushako yo muri iyo nzu, amazi ararura. Ndatangarije uyu wese rero ngo uhereye uyu munsi, kubuhereye uyu munsi, today l'aujourd'hui reo ntabwo amazi azongera kurura. Yes, Pastor Claude warurimo utubwira ko kuri ndimbati gifungwa mubwiye ko giharara agica amazi. Iyo abyemera ko njyana umunyu kuri gereza warawujyanye. Oya niko bimeze. Waramusuye ndasana Prince Kid. Naramusuye nsura Prince Kid n'abandi batari abastari. Ntabwo ari Imana yantumyeho gusa, Imana yantumye gusura n'abandi abari mu nzu z'imbohe abazwe. Usura ndimbati yakubwiye gute yibuka cyagihe, yahise buka cyagiye muhuruka mubwira ubwo bahanuzi. Yarabyibutse cyane. Ngira ngo niba ubyibuka turi na hariya kuri Great Apartment hariya mu Kiyovu, dusuhuze abakunzi ba Great Apartment na Great Apartment tuyisuhuze, iri hano mu Kiyovu hafi ya Shegoni. Ndabyibuka, ubyibuke neza, naravuze mfashe ijambo mwari muhari, ndavuga nti ndimbati namubwiye yuko azagira igifunga imbere ye ari inkoni y'Imana y'igihe gitoya. Ni nyuma yuko aburanye namusuye Mageragere. Urabyibuka iminyawe yasubiragamo kenshi ngo turashimira Pastor Claude wakomeje kudusura ndimbati Mageragere. Ndimbati turabyibuka ko yavuze ngo nibyo kwa yarabimbwiye. Rero urumva, reka mbwira abantu ngo ujye wumva ushyire mu bikorwa, ukurikize kumva, kumvira no gushyira mu bikorwa. None se umuhanurira yasabwaga gukora iki kugira ngo atabona igifungo? Buriya rero reka nkubwire, mpanurira ndimbati naramubwiye ngo ariko ndimba hari ituro ryo kwihumanura ukwiye gutanga,
Hande hoya yari gukombaga kuri ha umuhanuzi mimi hapa sadaka ya kinabii, sadaka ya ukombozi inatakiwa kwangu. ntiyaritanga bica amazi. Ntiyaritanga bica amazi. Hari n'abandi benshi tubabaje bavuga mukozi w'Imana sengera gusenga ndasenga ariko umutima utabohotse. Pastor wari mumbwira ngo ndimbati yashaka gutanga ituro kuri we kugira ngo igifungo kiveho. Ituro kutaritanga egare gufungwa. Oya niko bimeze. None se yimye umwanya Imana yayimye umwanya nanjye mbura umwanya wo kumusengera. Iyo umusengera asakaza gushimira nyuma byane ngombwa kubona ituro. Oya reka bankubwire. None se genge kwiyiriza ubusa wari mwararya ibyo birakora. None se si Imana uri gukorera wowe. Oya baza wumve abo kubwiriza ni benshi, abo kubwiriza ubutumwa ni benshi cyane. Rero urumva umuntu niba umuhaye umwanya nawe naguha umwanya wiwe. Ntabwo wamuhanurira ngo umusengere. Ngo umuntu w'intangarugero umunsi yafunguwe nawe azabikubwira. Nzamuye ibiganza ndi imbere y'Imana. Honorable Minister Bamporiki turi kuri Garandi Legacy, icyo gihe ari chairperson w'itoro ry'igihugu. Turi kuri Garandi Legacy, Garandi Legacy hotel wayibona? Ndayizi riremera hano hafi ya Transparency National, hafi yo kwa Ingabire Market. Reka nkubwire umuntu umwe uzamuhamagare umubazi kuri telefone. Ashobora kuba ataguha icyo kiganiro ariko ndabizi neza nabona iki kiganiro arabyibuka. Executive umwe yari dafu w'akarere ka Rutsiro yitwa Alex atura ku Muyumbo. Twari turi kumwe icyo gihe. Ubu ne executive umurenge witwa niba ari umunenge witwa ngwiki muri Rutsiro. Alex twari turi kumwe. Ndamubwira icyo gihe ndamubwira ngo honorable Imana igukuye ku mwanya wo kuba chairperson w'itoro ry'igihugu. Ugiye kuzamuka mu wundi mwanya. Ndabona President wa Republika akunoma mu wundi mwanya. Urazamutse mu mwanya utari uyu nguyu. Wabibwiye Bamporiki? Nabibwiye honorable Bamporiki. Yaramaze kuba icyo gihe yaravuye ku budepite abaye umukuru w'itoro ry'igihugu, chairperson w'itoro ry'igihugu. Noneho duhurira Garandi Legacy hotel. Kandi Garandi Legacy niho habi byiza akaba nibibi. Niho hari icyumba cy'abakuru bakorera mu byaha. Ibyumba by'abakuru ntabwo mbizi. Ibyumba by'abakuru simbizi. Niho urumva niho bafatirwa n'Imana ibintu byose n'Imana bibaho. Ibintu byose n'Imana ibikorera. Wowe gutari ubuhanuzi bwa wabutangiye kandi aranga. Namuhanuriye Garandi Legacy. Afatirwa Garandi Legacy. Ahubwo ibi bintu umunsi yafunguwe nzabimubwira azabyibuka. Azabyibuka. Urumva nawe namubwiye nga mpituro arambwa nga zarishaka. Kandi yari kuva aho ngo ari fita. Yagombaga kuri impera aho ngaho. Aho kuki ubuhanuzi ndamubwira. Urumva ndamubwira ngo imbere yawe ndabonamo Imana igiye kukuzamura. Ugiye kuva ku rwego hari undi rwego Imana ikujyanyeho. Kandi byihuse nta nubwo bifite amezi abiri. Niko namubwiye kandi uko nta uzikora n'ukwezi kwanyuzemo icyo gihe. Agirwa state minister, umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco. Hanyuma rero sasa nkubwire. Bibiliya avuga neza mu gitabo cy'imigani 18:16 ngo amaturo y'umuntu amucira inzira akamuhuza n'abakomeye. Amaturo y'umuntu amucira inzira akamuhuza n'abakomeye. Nk'ubupisi reka nkubwire. Ninde muntu uburanirwa n'umwavoka atamwishyuye? Ntawo keretse barabatanga urugaga rwo bavoka. Kujya gutanga ubuntu. Uwo nguwo nawe ni babandi babakene. Oya babakene ni umukene usaba icyangombwa cy'ubukene mu isibo mu mudugudu mu kagari umurenge ukabyemeza. Icyo cyangombwa cy'umu n'akarere. Uwo nguwo rero yitwa uwo nguwo ahabwa icyangombwa cy'uko ari umukene akaburanirwa n'urugaga rw'abavoka rukamuha umwavoka kumuburanira. Noneho sasa ninde muntu urukiko ruha agaciro ikirego cye atatanze igarama? Ntawubaho. Arahari ntawuhari. Rero none humva nkubwira. Ibintu byose ni iyihe modoka ihaguruka ikagenda moteri idakora neza itangwa esase. Ibaho ntibaho. Zikoresha amashanyarazi wenda. N'amashanyarazi nayo ubwayo nayagira gahunda. Rero urumva umuntu umwe yaravuze ati kana uzasengere mbone inzu undi aramubwira ati ariko se wowe urashaka ko ngusengere ngo ubone inzu igengira iyihe nanjye ntayo ngira. Urabyumva ariko genda ayifite. Wowe ufite inzu ufite n'imodoka nziza cyane. Mbabara utazaneza si ufite imodoka. Nagatirano katamara imbeho.
yego abo mwana arebeshaho kamera ariko ntufate ntuzi arayifata nidusoza ugiye kuyinjiramo oya nagatira no katamara imbeho ariko tujye kuri ariko ugira amahirwe agira umutiza yego uramuhanura yanga gutanga andi Bamporiki icyo gihe yarafite imeze nk'iriya yenda kuba nk'iriya hanyuma arajya muri text ku gifungo cye cyo hari cyo wakibonyeho kuri honorable Bamporiki nafashe amasengesho yo kumusengera siwe gusa ni hari n'abandi rege iyo turi kuri imihanda twahura n'ibibazo byinshi twahura n'ibyifuzo byinshi abababaye ni benshi kuri iyi mihanda tuba turi rero kubw'iyo mpamvu ku mihanda nivuga butumwa aha ni mwivuga butumwa tuba turi kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana batsindishirizwa n'amaraso ya Yesu Kristo urashaka kujya kubwira Bamporiki buriya yari umukristo ukomeye mu itorero rya DPR yarasengaga yarahanuraga yarerekwaga arangije ajya garandira igasi ajyo abo munyepolitike Imana ubugubu birimwiramuha amasengesho hari amasengesho yari yaribagiwe gusenga ubu Imana irimwiramusengesha Imana irimwiramubwira ngo cyagihe ibuka cyagihe Bibiliya avuga ngo ibuka aho wavuye ukagwa yari yaraguye se yari yaraguye none se yarakijya mu nzu y'Imana nka mbere none se yajyamo ntari gukora ibyaha reka banze nkubwire uriya waruzi yuko hari ikintu gifatira umuntu kikamubuza umwanya w'ibyo atakora yego urabyemera cyane rero buriya nawe hari umwanya yakabaye aho Imana yayibagiwe ureka Imana yitwa Imana abantu bareka Imana yitwa Imana Imana yitwa Imana ishobora byose kuko n'umushobora guhanura nshobora no kurekura profesi Bamporiki ntazajye muri gereza y'Amageragere arajyayo cyangwa arahama mu rugo oya aho wabugiye kunyira umupfumu ako genda avuze ngo nshobora kwinjira mu masengesho kuko ni Imana ivuga kandi ni Imana ikora mu izina rya Yesu nkategeka nkavuga ngo ndategetse Mageragere we funza umuhanda Nyamirambo Mageragere Bamporiki ntazakandagirayo ariko yatanga ituro cyangwa wakomeza ugahanura nta oya nzamuturisha natabikora azajya Mageragere oya nadatura azabagiranye igihango kitari cyo n'Imana none ko bwa mbere yanze gutura ku cyo wakomeza ukamuhanura wamwihoreye oya nta kibazo ariko giye mwifuriza ibyiza kandi ntabwo nifuza kajya Mageragere icyifuzo cyanjye sinshaka kajya Mageragere ahubwo kubera yuko buriya hari inkoni y'umunsi umwe buriya hari akanyafu karutwa no gukubita urushyi aka kanyafu rero buriya nako kaba gafite icyo kavuze kuri iyi mihanda isi yaramubonye yaramumenye isi yamenye amagambo yajyaga avuga ese byari ukuri cyangwa ntibyari ukuri rero ibi tuvuga bifite iyo biva bifite naho bijya ariko mwifuriza iterambere ry'Imana mwifuriza igihugu cyiza cy'u Rwanda mwifuriza kuko ni umuntu wajijuye benshi ni umuntu wahuguye benshi ni umuntu watanze inama nyinshi mu banyarwanda honorable Bamporiki Edouard rero niyo mpamvu mwifuriza kutajya Mageragere birashoboka ko yakoze amakosa yakoze icyaha ariko muri ibyo ngibyo byose gendi pastor ntabwo mbamba ahubwo ndabambura yes pastor ntabwo abamba ahubwo arabambura none Bamporiki se ubu bari mariyegereza Imana cyangwa aracyari oya mwisi y'umwuka iyo mbere yagenda ndabona senga Imana iramunyereka ko sinkandagiriwe nagerageje no kujya hafi aho bita kuri Nyungwe hotel yiwe ntabwo namurebesheje ijisho rero arimo arasenga kandi isengesho arimo arasenga riraza kuvamo igifatika twigire mu rubanza rwa Prince Kid urabona ari bukatirwe imyaka 16 oya 16 ntayirimo ntabwo 16 irimo cyakoza ubuce buzaza bw'imyaka hazaza bw'imyaka urumva none se niyo ndimbati yari yarakatiwe 25 niba yari yarasabiwe ntabwo yakatiwe kuko urukiko rwo rukata ubushinjacyaha bwamusabiye 25 ni hazabu ya miliyoni no kwishyura hazabu ya miliyoni 30 na zingahe ni neshana ariko bari bagiye kugura vewiti imaze nk'imyaka 2 iri hanze nyirego urumva hanyuma niba Imana yarababariye ndimbati yego kubw'iyo mpamvu Imana igiye kwivanga mu bya Bamporiki bya Prince Kid Uwiteka agiye kubyivangamo ku buryo Imana sishobora kureka umuntu wakoze ibyaha ntafungwe ngo nuko ari Bibiliya yavuga ngo Imana yaravuze ngo mpora abana gukiranirwa kwa base nkababarira abanyanga urumva nkababarira mpora abana gukiranirwa kwa base nkababarira abankunda urumva Imana ikunda abayikunda ntibazakubeshye hari abantu bavuga ngo Imana ni nyambabazi barigira imbabazi yererere Imana ni Imana irica
Imana irica ngira ngo ni isoko y'ibyiza. Samweli wa mbere ibice byaho 2 umurongo wa 5 kugira 7 haravuga ngo ni Imana yica kandi ni Imana ibeshaho. Imana ikura ku cyavu ikicarikana n'ibikomangoma ngo abari abakungu baracebye abari abashonje barahaza. Guceba no kuvuga iki? Nuvuga ngo no guca bugufi. Tuyigire kuri Prince Kid azahabwa mike ariko ayifungwe. Ariko Imana nayo izamuhagararaho bitebuke Uwiteka ari mu ruhande rwe. Kuko iyo nsomye ubutumwa bwiza bwa Danieli, iyo nsomye igitabo cya Danieli, umuhanuzi Danieli, ibice 3 tubonamo abasore 3, Seduraka, Meshaki na Abedinego, banze kubarara igishushanyo cy'umwami. Ijambo ry'Imana ariko ritubwira nyuma yaho rero ariko bari bagambaniwe. Ntabwo ari umwami wabagambaniye, ahubwo umwami yumvise ibyo abantu bamubwiye. Bibiliya ivuga ngo ariko Bibiliya ivuga ngo nuko muri icyo gihe abagaragu b'umwami baravuga ngo mwami harya abasore 3 Seduraka, Meshaki na Abedinego banze kubararira igishushanyo cyawe wabaje, none itegeko rivuga gutya. Umwami aravuga ngo mwubahirize iki itegeko rivuga. Umwami urabyumva neza? Bibiliya ivuze iki? Bibiliya ivuga ngo nuko bategeka yuko babajugunya mu itanura ry'umuriro bagashya. Ariko muri iryo tanura ry'umuriro haje kugaragaramo umuntu wa 4. Icyo kintu cyumvise somo marayika. Erega jewe muri iyo njyanye muri Bibiliya mba nigendeye somo marayika. Moya niko bimeze. Urumva? Muri iryo tanura ry'umuriro haje kugaragaramo umuntu wa 4 ari kugenda. Bukeye bwaho umwami araza kugira ngo arebe ukuntu abasore 3 bahiye bakongotse babaye ivu babaye umuyonga. Yitegereje mu itanura ry'umuriro arimo arareba asangamo abari 3 babaye 4 dotize lekoshi hatokina. Bibiliya yavuze ngo nuko umwami arabaza ngo mbese harya mu itanura ry'umuriro mwajugunyemo bangahe? Baravuga ngo twajugunyemo 3 Seduraka, Meshaki na Abedinego. Umwami arababwira ngo none se ko mbona harimo wa 4 kandi wa 4 arasa n'umwana w'Imana. Icyo kintu cyumvise peacemaker. Uwa 4 arasa n'umwana w'Imana. Reka nkubwire muri aka kanya hagati ya Prince Kid na Bamporiki, uwa 4 arasa n'umwana w'Imana. Umwana w'Imana agiye gukorera mu butabera bw'u Rwanda. Umwana w'Imana agiye gukora mu bushinjacyaha bw'u Rwanda. Dopi elebo kuko ubushinjacyaha butajuriye umuntu arataha nta kibazo. Buriya ndimba tubushinjacyaha buri bushinjacyaha bushobora kujurira ariko ntibuzajurira. Wabyumvise neza? Hari uwa 4 usa n'umwana w'Imana. Uwo mwana w'Imana wagobotoye Seduraka, Meshaki na Abedinego mu itanura ry'umuriro. Uwo niwe ugiye kwinjira mu itegeko muri ya ngingo umwavoka bunganizi ubunganiye Bamporiki n'ubunganiye Prince Kid. Aho ngaho niho umucamanza nabagiye kuzahagarara avuye ngo ariko dushingiye ku itegeko nimero niri turebye dusuzumye iki cya ingingo yiniyi itegeko nkuko ryavuguruwe umwaka w'uyu ibihi nibi turasanga iki cya kitarakozwe kuri Prince Kid. Cyo kintu cyumvise neza. Rero Imana naravuze ngo abantu bajya bizera ibintu abantu babiri bizera Imana bizere n'igihugu. Bizera Imana bizera ubuyobozi bw'igihugu n'amategeko y'igihugu. Pastor, hari mu rubanza rwa Prince Kid hakunze kumvikana ibyo kuvuga ngo urubanza rwe hari abantu bakomeye barwihishe inyuma. Urumva n'abakunze kujya muri Grand Legacy kenshi kandi bivuga ko ariho amabara menshi yaberaga. Abantu bihishe ntago bashobora gutuma Prince Kid abigitambo. Abantu bihishe inyuma y'urwo rubanza rwa Prince Kid ntabwo mbazi. Sinzi niba bahari, sinzi niba batanahari. Ariko icyo navuga cyo ni kimwe. Kwihisha k'umuntu kw'isura y'umuntu ntabwo ariko kuvuguruza ku itegeko. Cyo turacyumvise neza. Kwihisha k'umuntu ntabwo kwihisha k'umuntu siko itegeko ryo ntiryihisha. Umuntu ashobora kwihisha inyuma ya telefone agakoresha telefone agakoresha icyo ari cyo, ariko itegeko inyuguti yo ifite ikivuga. Aho niho nyakwa Perezida wa Repubulika
akoresha inama y'umuryango yaguye wa RPF yaravuze ngo amategeko y'u Rwanda arasobanutse. Icyo kintu cyumvise kandi yabivuze ku bwa President icyo genda byibuka avuga ngo Miss Rwanda yararize ntacyo cyo n'ikitwaye. Aha rero nanjye reka avuge ngo amategeko y'u Rwanda arasobanutse afite icyo avuze kandi Imana Bibiliya avuga ngo twubaha abatugandukira ngo twubahe tugandukire abategetsi abatuyobora ngo kuko nabo ari abakozi b'Imana. Biri kongera kavuga ngo nta mutwaro utwarira inkota ubusa. Cyo kintu cyumvise buriya umuyobozi w'isibo ni umukozi w'Imana, umuyobozi w'umudugudu ni umukozi w'Imana, gitifu ni umukozi w'Imana, meya ni umukozi w'Imana, deya ni umukozi w'Imana, umusirikare ni umukozi w'Imana, umupolisi ni umukozi w'Imana, perezida wa repubulika ni umukozi w'Imana. None perezida wa repubulika we akarusho buriya ahagarariye Imana mu gihugu. Gusa abayatayemera abayatagira gute atemera Imana kubera iki atayemera Imana nayo ntiyakemera ko uwo muperezida ajya ku butegetsi. ko hari abaperezida se bayobora ibihugu bitemera Imana naho birashoboka cyane. Reka nkubwire Imana niyo yashyizeho ibihugu. Bibiliya avuga neza mu byakoze no mu bice 17 umurongo wa 23 Pawulo ageze mu mujyi witwa Gatenayi asanga abantu asanga ibyapa byanditseho ngo Imana itamenywa. Abwira abantu bo muri Atenayi ngo ubwo nageraga iwanyu nasanze icyapa cyanditseho ngo Imana itamenya, Imana itamenyekana. Ngo rero nje kubabwira Imana rurema, Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja, iyo niyo nje kubatangariza. Abantu bo muri Atenayi barakizwa. Aravuga ngo Imana yashyizeho imbibi z'ibihugu, Imana yashyizeho imipaka, iyo niyo Mana nje kubatangariza. Ku murongo wa 30 noneho 17:30 haravuga ngo nuko rero iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, itegetse ko abantu bari hose bihana. Iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije, itegetse ko abantu bari hose bihana. Ndagira ngo ntangarize umuntu kuri the choice. Iminsi yo kujijwa bayemo Imana yarayirengagije, iminsi y'ubutamenya Imana yarayirengagije. Garukiraho, hagararaho, garukiraho, ongera usubire haha. Wani wa munyu uravuze abami ba kabiri bica 2 umurongo wa 19:20 Elisa ajyana umunyu ku isoko y'amazi yaruraga. Aho rero abantu nibahagararira aho ngaho bagarukira aho ngaho umunyu nije muhanuzi w'umunyu. None turacyari mu kiganiro na Pastor Claude turimo turaganira ku nyuma zitandukanye n'abasore nabo baba muri show busy nabo uraza kubahanura ubahe n'ubuhanuzi dore bamwe nabo byarabacanze Kigali uraza kubahanurira tureko byaca ariko turasoza cyane pisi meka turasoza ryane tugiye gusoza urumva rero iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije. Tugane ku musozo ariko mbanze ni utwana ko turi kuri genuine ni ahantu batanga service zo kubagurura. Oya niko bimeze bagishyira neza umuruko murongo. Yego. Ubwo rero abakeneye na service z'amenyo bajya muri The Diamond Smile Dental Clinic bakaba babashyiramo appareil koza amenyo. The Diamond Smile Dental Clinic ni ivuriro ritanga ama service y'amenyo ko ifumbi ntuzi cyane. Ikindi tubabwire ko je n'uwindi wowe n'umusore ukiri mutoya usobanutse w'inzobe mwiza usa neza kandi yanyemere kujya ngororwa buri gihe nta bibazo. Je n'uwindi riremewe nongeye kuyivuga ubwa kangahe ubwo n'ubwa kane. Oya nzagaruka ikindi gihe nta kibazo. Yewe babwire ngo Pastor Claude birahagije. Oya ndiko bimeze. Ubwo yakeneye service zitandukanye za social media nabo bangana ni 078612 yaba macano aba followers n'ibindi. Pastor tugende tugana ku musozo ku itariki 28 saa 7 mu gusoma umwanzuro w'urubanza rwa Prince Kid cyangwa se Kagame Ishimwe Dieudonné abanyarwanda bitege iki? Abanyarwanda bitege ubutabera bw'u Rwanda. Bitege ubutabera bw'u Rwanda, ubucamanza bw'u Rwanda. Kuko icyifuzo cy'umushinjacyaha sicyo gisubizo cy'umucamanza, kuko ari cyo gisubizo cy'umucamanza. Umushinjacyaha yifuje ko Ndimba atafungwa imyaka 25 ariko siko byagenze. Na miliyoni 30 na zingahe siko byagenze. Rero jewe mwisi y'umwuka wera ntabwo iri imyaka 16 ihari kuri Prince Kid. Naho muri ntabwo azafungwa. Oya gufungwa azafungwa ariko yazafungurwa mu bujurire bundi. Bivuze gufunga azafungwa ntabwo misobanukirwa nyine ubwo azakatwa imyaka nkinga 2 4 cyangwa ira. Oya aho ngaho wabugiye kunyira umupfumu kandi si umupfumu ni umuhanuzi w'Imana. Ariko icyo mbona cyo ni kimwe nuko mbona ko imbere aha ngaha Imana
yaremye ijuru n'isi n'inyanja igiye guhagarara ku buzima bwe, igiye guhagarana nawe, kandi ni Imana ihishura ibihishwe. Rero hari ibyo igiye guhishura bihishwe kugira ngo Preskide azave mu nzu. The Choice Live and Sport abagukeneye bakubona gute Pastor Claude? Abanyeneye bambona kuri 0782 51 15 97 0782 51 15 97. Pastor Claude niyo nzima Imana ifite PS, kandi babwire ngo umuntu wese utarya ibiryo biri mu munyu aba ari umurwayi. Rero dusengere abadiabetike, kuko ijambo ryatubwiye ngo Elisa ajyana umunyu ku isoko. Rero buri muntu wese ubona kuri Preskide ngomba kumusura Mageragere nkajyana umunyu. Dukurikirwa n'abantu baba muri Canada, Amerika, Australia, mu Burayi, za Cape Town ku isi yose, abata mu Bwongereza, muri Afrika, muri East Africa. Ubwo umuntu utari mu Rwanda ugukeneye akunda gute? Ushobora gusenyera nk'umuntu ari Canada afite ibibazo, niba akeneye umugabo bakora business bigakunda, bigenda gute? Cyane rwose isengesho, buriya isengesho ni ikintu Bibiri ijambo ry'Imana yatubwira mu butumwa bwiza bwa Yohana ngo Imana ni umwuka, n'abayisenga tuyisengere mu mwuka no mu kuri. Imana ni umwuka, abayisenga bayisengere mu mwuka no mu kuri. Rero cyambere ni ukwizera, kwihana, kwitunganya, kwizera Imana n'ijambo ryayo. Abantu ni batizera Imana n'ijambo ryayo nta kindi bashobora kwizera. Bambona kuri Prisi guteranya 250 7 82 51 15 Prisi cyangwa se guteranya 250 7 82 51 15 97. Murayisanga kuri ekara aho ngaho. Prisi mekangira ngo kamera mushireho, harya yitwa Claude, yitwa Zake Pro. Ariko tuyipininga urabizi, uzi ko dupiningaho nimero yawe. Oya niko bimeze. Ubu rero wowe wasimbuye muri ndahabye. Oya ntabwo namusimbuye, ngenda nisanzwe n'undi nkora. Ubwo wamusimbuye ninde? Ni DCTV kazanye Krema, ariko nta muntu usimbura undi, yaje gutanga umusanzu nyine. Impamvu reka nkubwire rero, hari service umuntu atanga. Hari uburyo umuntu aguha service ukabona ko iyo service yayiguhanye umutima wo mwiza wese. Rero uremewe na cameraman muremewe, kandi Philipita turamukunda cyane. Ariko Philipita simbona. Philipita ari mu kazi kenshi, urabizi ka Dijane Musi, urabizi ko bari mu bintu byinshi. Cyangwa nawe harahaherereye. Hari ushaka kuvuga hameze gute? Buretse nge gusenga. Ntabwo tuzi ko bafite ibiraka byinshi byazacita ibintu byinshi cyane, yamamaza no kwemeza. Reka ngiye gusenga. Yes, ngayo gusenga bishura byinshi, bifungura ibintu bifunze byose. Tugane ku musozo bakeneye kujya muri services zo muri Diamond Smile Dental Clinic bahamagara 0788 60 287. Services zose zijyanye n'amenyo cyangwa se no mu kanwa razitanga. Kuro wakoze cyane Pastor. Ubwo hari ingingo tutaganiriyeho, tuzaganira mu kiganiro cyo yihariye y'ibyo bwenge n'urubyiruko n'ukwemera. Reka dusenge dusoza. Munashida Data turagushimye mu izina rya Yesu, wera wa Isiraheli, Imana ikomeye, bana natwe turindo turagira udukomeze muri byose. Inzira zawe zirenga igihumbi, izabana abantu Data twese reka zibure haboneka inzira zawe. Uturire gufata ibyatsi, ahubwo duhe gufata kuri wowe Kristo rutare. Amaraso yawe Yesu Kristo aburanire buri muntu wese, abari mu nzu z'imbohe turabasengeye, abari mu bitaro kwa muganga, ababuze urubyaro, urushako rwapfuye, hirya no hino ababuze akazi, abamadeni bishyurirwe nawe, abacyamunani baterezwe cyamunara, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Abakiri mu byaha bakure mu byaha. Mwami Imana dusenze twizeye muri aka kanya kubyumse kandi bikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana umugisha kuri The Choice mwese, kameramani, umunyamakuru, muhabwe umugisha, timu ya The Choice mwese tubifurije umugisha w'Imana. Turawakiriye, mwakoze cyane muri hose ku isi, yaba muri Afrika, diaspora, aho muri hose mu Kinyarwanda, abarundi kazi turabakunda cyane, mujye muhora mudukurikirana iby'agaciro. God bless. The Choice Live.